bivugwa ko ngo yajyanye n'uwo mugabo bashidikanyaga ariko umugore ntiyagiye ubwo byavuga ko ibyo bimenyetso nta gaciro byabifite ntabwo bashobora gukora ADN ababyeyi babiri badari ibikunda ninde wapimye muri iki kigo umugore atagiyeyo biramutse ari ukuri rwaba rwarakoze ibinyuranyije n'amategeko mu buryo budasubirwaho umwe muri bo ashobora gusaba yuko ishingirwa riteshwa agaciro ntabwo bapima abantu badahari ariko bashobora kupima nanone hatitawe ku mategeko ariko ngo nta gaciro biba bifite nyine kutagira agaciro ntibikuraho ko uwashidikanyaga yabonye ukuri iyo basheshe ayo masezerano y'ubushyingirwa itari ugutandukana ese bigenda bite urashaka kuvuga kuki abagabo bakubitwa se Uwe bari abagabo ahubwo numvise bavuga ngo umugabo batakubise ngo niwe wagize ikibazo kuko muri iyi minsi ngo gukubitwa byanoze ese inzego zisanzwe za leta zahagurutse zirahangayika zikoresha imbaraga zingana n'izikoreshwa iyo hakubiswe umugore Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kaci Bahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye ariya tujye ku yindi nkuru ariko munahindura yarwarubanze cyangwa se yawe mwana nibyo twa mu bitangaza makuru hirya no hino warabibonye iki kibazo cy'uyu muhanzi kiracyagarukwaho twebwe rero twibajije ese icyavuzwe abantu baracyumvise ariko noneho ubundi amategeko ateganya iki abivuga gute abivuga hiki umugore mwashakanye iyo aguhaye indi tari yawe mwaravuze gukora mwaramaze gukora isezerano ibipimo by'ubuhanga bya laboratwari y'ubuhanga bikerekana ko umwana atari uwanyu bigenda bite kuko harimo abari batangiye kuvuga bati ntacyo umwana ubwo atari we byamaze kumenyekana nta muhese ariko amuhe fagitire itubutse abandi bati muri wa muco umwana wavukiye mu rugo abariwo muri urwo rugo ahubwo ntazamumuhe byose reka tubaze umunyamategeko atubwire duhamagare ko ku ruhande niba ari umujyanama wa cyangwa wenda niba ari undi bavugana mu buryo runaka bafashe umwana wawe rwihishwa bagiye kumupimisha ku murongo wa telefone Maître Juste waramutse neza mwaramutse neza turagusuhuje muri iki gitondo mu kiganiro cyacu twibature yego usanze turimo kwibaza ikibazo kigira kiti ese bigenda bite amategeko avuga iki mu kugira ngo umuntu yemeze ko inda atari ye kandi yarasezeranye n'undi nuko gusa yaba yabibwiwe byagenda bite murakoze cyane uko bisanzwe bigenda hari ikigo hari ikigo cya leta gishinzwe ibijyanye n'ibyo ngibyo Rwanda ni forensic ni uvuga Rwanda Forensic Laboratory Yego ni ikigo gishinzwe ibijyanye n'ibimenyetso ibinyuranye ariko noneho actually kuri icyo kibazo warubajije ibijyanye na ADN ibijyanye na ADN ni icyo kigo cyonyine mu Rwanda gishinzwe gukora ibijyanye n'ibyo ngibyo Yego bafite amabwiriza bagenderaho amabwiriza ateganya yuko umwana uri munsi y'imyaka 18 iyo ababyeyi babiri bakeneye kumenya exactement nimba koko umwana bakomokaho bombi aribo bamubyara ikigo gifite amabwiriza kigenderaho kugira ngo hakorwe ibyo bita ADN yego hari form ababyeyi babiri buzuza
Donc présence y'ababyeyi babiri ni itegeko rwose ni biri mu mabwiriza yabo ko ntabwo bashobora gukora ADN ababyeyi babiri badahari. Na présence niyo umwe muri bo adahari ibikunda. Ubwo bisobanuye ko maître yego bisobanuye ko ibyakozwe kuri inkuru y'umuhanzi kuko bivugwa ko ngo yajyanye n'uwo mugabo bashidikanyaga ariko umugore ntiyagiye ubwo byavuga ko ibyo bimenyetso nta gaciro byabifite njewe wenda ibyo ngibyo iyo ni ka particulière y'umuntu wenda uwo ngo muvuga ariko normalement njewe icyo nzi cyo nuko kiriya kigo ni kigo gisobanutse amabwiriza ntago kiriya kigo gishobora kwakira umuntu umwe mu buryo bunyuranye n'uko basanzwe bakora ikigo gikora mu buryo bukurikije amategeko nkeka yuko ibyo ngibyo ni wenda ni bivugwa ariko version iri claire cyangwa wenda vie version nyakuri nuko abo bantu babiri babikoze bashobora ku aribo babahereza inkuru nyayo nimba mwarababajije gatema inkuru ivuga mu bitangazamakuru nuko ari abo babiri ngicyo nashaka kumenya kubijyanye n'amategeko ibyo bimenyetso iyo bitakozwe kuri consent y'ababyeyi bombi nashaka kumenya amategeko abitesha agaciro bigenda bite yego rwose nta gaciro iyo ADN yabifite kuko ndabizi neza nzi neza yuko umwana yari munsi imyaka 18 presence y'ababyeyi babiri iragize kandi normalement wenda tutagendeye kubivugwa keretse wenda abo bantu babiri mubicaje hamwe mukababaza bombi barabizi neza ko ibyo bintu bitakorwa bombi ubwo bari banahari kuko ntago bishoboka yuko hari abantu bakwakira umwe mu babyeyi babiri adahari nge navuga ni wenda ni ibivugwa ariko normalement version nyakuri ni ba nyirubwite bashobora kuyitanga yego kuko reform uruzuza reform mwembi mukaba muhari kandi ababyeyi babiri baranapimwa bombi nabo ubwabo barapimwa kuko birumvikana ibyo ku bantu bose muri rusange kandi nyinka yuko kuri iyo dosiye ya platini ariwe wenyine donc batreta mu buryo buri différemment ku bandi ni ibintu donc bafite fomu wuzuza ndetse umuntu wese donc upimishije umwana uri munsi ya 18 ans nayo mabwiriza yabo niko ateganya ntago bashobora kugutreta différemment n'abandi bitewe n'uko ngo wenda uri umuhanzi cyangwa uri iki ni ibintu bisanzwe rwose ADN bisaba ko ababyeyi babiri presence y'ababyeyi babiri bahari n'umwana kandi ababyeyi babiri bagati cyane ko baba banashaka nyine bombi rwose ni iri obligatoire maître bivuze yuko wenda ikiri kuvugwa n'urwo rwego rushinzwe gupima rukaba rutaragira icyo rubivugaho cyangwa se rubihakana biramutse ari ukuri rwaba rwarakoze ibinyuranyije n'amategeko nibyo nakubwiraga ntibishobora kubaho rwose iyo ADN yaba atari yo nanjye ubwanjye sinshobora kukubwira ibintu nzi neza yuko bidakorwa ariko ahantu hose hari igihe habaho irengayobora ariko ibyo bintu ngewe icyo navugaga nuko version bikiri wenda mu bintu twebwe ubwacu turimo turavuga ariko normalement yaba Rwanda Forensic Laboratory ni ikigo rwose gikora mu buryo nabikubwiye kuva kare ko ari ikigo gikora mu buryo bukurikije amategeko nika yuko badashobora gukora icyo kintu bivuga ngo ADN ikorwa ari uko ababyeyi babiri bahari n'umwana ahari bose bagapimwa kugira ngo isano koko igaragare mu buryo nyabwo ndabwira ADN ikorwa n'umuntu umwe ngo abariwe donc wipimisha n'umwana ngo abariwe bapima ngo bikorwe hanyuma twebwe twateruye ku kijyanye n'uwo muhanzi ni twafatiyeho urugero ariko noneho reka tujye mu bijyanye n'amategeko ateganya iki uriya muhanzi yarafitanye cyangwa afitanye isezerano n'umugore iyo bigaragaye ko reka tondo twemere tuvuge ko bose bajyanye yego bagapimwa bakaza gusanga umwana atari uw'umugabo icyo gihe isezerano bafitanye rirahungabana bigenda bite mu mategeko bigenda bite kugira ngo uwo mwana ahabwe ise nyawe ubundi normalement muri ka general uko bigenda ni ukuvuga ngo iyo usanze umwana n'urugero atari uwawe
abaho procedure abaho procedure ivuga yuko umuntu ashobora ku cyane cyane nk'iyo umwana wenda yanakwanditswe kuko uburamara bizi ko ubu umwana basigaye bamwandikira kubitaro basigaye bamwandika ku babyeyi basigaye bazikorera mu kubitaro icyo ukora ari procedure umuntu akora ijyanye no ku taburukiko yuko rwemeza ko umwana akwandukurwaho ashije kuri ADN yibigaragaza ADN nicyo kimenyetso usaba ko umwana akwandukurwaho kugira ngo obligation zishingiye ku kuba uri umubyeyi we wenda utazikora uko murabizi neza yuko iyo umwana gukomokaho ufite obligation zo kumurera n'ibindi n'ibindi rero iyo usabye urukiko yuko umwana akwandukurwaho icyo ni kimwe urukiko rurabigenzura rushingiye kubimenyetso nk'ibyo ngibyo twavugaga bya ADN n'ibindi rukemeza yuko umwana akwandukurwaho ubwo kimwe kiba kivuyeho kubijyanye rero ni ikitegeko riteganya kubijyanye n'imitungo ndabizi nacyo abantu bose baba cyane batekerezaho kuko mariage baramaze kuba consomme abantu barabanye imbere y'amategeko itegeko ubwo riteganya iki itegeko urabona itegeko riteganya ko iyo abantu batezeranye icyo bita ivangamutungo yego ivangamutungo rero ni obligation ituma abantu mu gihe habayeho gatanya donc itegeko rirabiteganya riteganya yuko abantu donc iyo batanye bagabana mu buryo bungana ni itegeko ri itegeko rigenga imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe impano n'izungura iryo tegeko riri clair mu ngingo yayo ya munani iravuga riti iseswa ry'uburyo bw'ivangamutungo rusange ni inkurikizi zaryo bivuga ngo iyo uburyo bw'ivangamutungo rusange buseshwe ku mpamvu z'ubutane abari barashyingiranywe kuva ngo umutungo mu buryo bungana bagabana mu buryo bungana donc iki kijyanye n'ibyo ngibyo rwose nubwo twagakwiye kwigira ku ruhande mu gihe hatabaye icyo bita gusesha agaciro k'ishyingirwa bishobora kubaho ko umuntu avuga ati reka nsese iryo shyingirwa bikorwa iyo ubikeneye ubisaba urukiko bikorwa mu buryo budasubirwaho cyangwa mu buryo bushobora gusubirwaho hari impamvu wenda nko kuba abantu barashyingiranywe bafitanye isano kuba ushobora kuba warashyingiranywe n'umwana uri munsi y'imyaka 21 n'ibindi hari ama elema itegeko riteganya mu gihe rero hatabayeho gutesha agaciro ishyingirwa donc ni ukuvuga ngo ryashyingirwa riba rigifite agaciro kandi ibyo bikorwa n'umwe ufitanye isezerano ego rero iyo hatabayeho gutesha agaciro ishyingirwa ni ukuvuga ngo ishyingirwa riba rigifite agaciro ndetse n'iyo mugiye kugabana mugabana mu buryo bungana iyo mwasezeranye ivangamutungo rero numva ibyo ngibyo atari ibintu byagakwiye gushidikanywa ni ukuvuga ngo mu gihe abo bantu babiri basezeranye ishyingirwa rikaba rigifite agaciro hatarabayeho gutesha agaciro kuko nabyo itegeko rirabiteganya mu ngingo yaryo y'ijana na 92 nibyo bivuga gutesha agaciro ishyingirwa ni itegeko rigenga abantu n'umuryango family law irabiteganya yuko umuntu ashobora gutesha agaciro ishyingirwa hari impamvu izo ngizo narivuze zimwe muri zo kuba wenda hari isano ku bantu babanye ko hari igihe abantu bashobora kuba bafitanye isano batabizi yuko barifitanye bagashakana wenda bahuriye n'ahantu wenda nko mu mahanga cyangwa he bataziranye hari kuba umuntu ari munsi y'imyaka y'ubukure ariyo ngiyo 21 n'ibindi hari ama elema mu buryo budasubirwaho umwe muri bo ashobora gusaba yuko ishingirwa riteshwa agaciro hanyuma metre ntaganda metre icyo cyo kirumvikana reka tugaruke kuri iyi kesi y'uyu muhanzi by'umwihariko umuntu yibaze aramutse afashe icyemezo cyo kudakora ibyo byose uvuze cyangwa se n'umugore ntabikore ariko noneho we akongeraho ko ashaka no kugumana umwana icyo gihe amategeko arabimwemerera amategeko icyo yemera yemera yuko ashobora gukora adoption
kuko iyo umwana donke ata gukomokaho mu buryo buri biologique no kuvuga ngo ikishobora gukorwa ushobora gukora adoption ukayikora se umwana nyirizina ahari se ise umwana nyirizina nawe agatanga consent ashatanga consent agomba kubyemera ariko wenge navugaga in case ariyo bita full adoption navugaga in case ise umwana arashaka umwana we yego umugabo wavukiye mu rugo nawe aravuga ati ndamushaka naramureze nuwanje iyo blood of fair yazamo ijemo ninde amategeko ya favoring ya favorise no kuvuga ngo aho ngaho rero uko bimeze no kuvuga ngo normalement umwana uri munsi ya 7 ans murabizi neza yuko abana donc ari obligatoire ko abana na mama ngo bizaterwa na nani n'ubushake bwa mama we icyo ni cyemezo cya mama niwe noneho uhituvuga ati umwana aragumaha cyangwa arajya hari aragumaha cyangwa arajya hari ariko noneho mugiye gifite moins de 7 ans ariko namara kugira plus de 7 ans ise ashobora kugaragaza impamvu nyakuri ishobora gutuma akenera umwana akabisaba nyina cyangwa akabisaba urukiko rukemeza yuko bashingiye wenda kukuvuga tuti wenda nyina ntabwo afite donge mama we afite ishobora kumubuza kumurera n'ibindi mama we wenda ntabwo yubahiriza inshingano za kizeye n'ibindi so ndanyeneye umwana wanjye ni bwose rero akomokaho ashobora kuko ADN irabigaragaza ko ari we se ngo ise ashobora kubisaba urukiko yuko umwana ari we umurera ariko kugeza ubu ngubu ni ukuvuga ngo itegeko ryemera yuko mama w'umwana ari we ugomba kubana nawe Maître hari akandi kantu gato ngira ngo wenda udusobanurire hari impamvu zishobora gutuma umuntu yakaka gatanya muri izo mpamvu ntihashobora kuba harimo niyuko umuntu yabeshye uwo basezeranye nk'ibi ngibi umugabo akavuga ati umugore yarambeshye ngira ngo wenda ntawe atwitiye bimeze neza nta makuru yari yampaye none nsanze hari icyo yampishe bikaba gye nshaka gatanya urukiko ntirwaye muhari utiriwe ruzuyaza mu bintu byinshi yego murakoze cyane no kuvuga ngo kubijyanye na gatanya ari ingingo ijana na makumya ijana na cumi n'umunani yego dufite kandi metre rugenga abantu metre dufite na Scovia ku murongo wa telefone nawe hari ibyo ashaka kukubaza yego mukanya Scovia uratwumva yego ndabumva turi kumwe ku murongo metre yaragisobanura ibijyanye ni n'ubushake bw'umwe muba wo kuvuga ngo yarambeshye tubana nzi ko ari ibi nibi nibyo yari agisobanura reka agisobanura gisoza ubundi nawe ugira icyo umubaza cyangwa umungane yego nibyo navugaga ingingo ya 218 y'itegeko rigenga abantu n'umuryango family law iteganya impamvu zishobora gushingirwaho umwe mu ba shakanye asaba divorce umwe mu bashakanye ni kuvuga ngo yaba umugore yaba umugabo bafite uburenganzira bwo kuba basaba gatanya hari impamvu zinyuranye itegeko riteganya numva paragraphe ya mbere iravuga ku bijyanye n'ubusambanyi yego ubusambanyi rero sinumva yuko normalement ADN ubwayo nibigaragaza ko umugore donc yabyaranye n'undi muntu utandukanye nawe iyo ni elema umwe mu bashakanye ashobora gushingira basaba gatanya kandi kibimenyetso ndumva bihari mu buryo bwuzuye ni ukuvuga ngo nimba agaragaza ADN yuko yabyaranye n'undi muntu utari we ashobora kubishingiraho agasaba urukiko noneho urukiko mu bushishozi bwarwo rugasuzuma icyo kimenyetso agaragaza ati koko uyu muntu yabyaranye n'undi muntu utari njyewe akabisaba urukiko rwose gatanya iratangwa ko hari impamvu nyinshi nshingirwaho ashingiwe kuri iyo ngingo metre kuri iyo ngingo ntago umugore ashobora kuvuga uti nta busambanyi burimo kuko mu mategeko twasezeranye ku munsi twatangiye kubaniraho wewe n'abantu basigaye basezerana uwo munsi bagabo rero batangira kubana ati icyo gihe nibwo narimbaye umugore wawe ibyo nakoze mbere ntabwo nasambanye kuko nta sezerano twari dufitanye yego birumvikana icyo kukijyanye no kuvuga ko byakozwe mbere cyangwa bigakorwa nyuma sinumva yuko ari byo mu gihe nyir'ubwite atari yakabimenya ni ukuvuga ngo nimba yabimenya byaba mbere cyangwa bikaba nyuma ntashobora kumubwira ngo byabayeho ariko nari narabiguhishe
nkubwa ngo ikigaragaza ubwo hazabaho kureba etse byabaye ryari etse byabaye mbere y'ishingirwa cyangwa byabaye nyuma y'ishingirwa biramutse byarabaye mbere ubwo nibyo navuze bizaba ari ubushishozi bw'urukiko normalement ariko normalement element yo ishobora gushingirwaho asaba gatanya yo irahari kandi erega normalement burya ishingirwa na nubwo mariage icyo bita mariage ntabwo ari ikintu kiri force ku muntu niyo mpamvu n'itegeko riteganya ibijyanye na gatanya ntabwo umuntu normalement ku mutima yatangiye gutekereza muri ubwo buryo bwo kuvuga ko mugomba gutana kuko nababwiye ko iryo tegeko iyo ngingo iteganya amaelema menshi nivuga ngo ubwabyo ukubana njye numva ariko biba bitakina gishoboka nimba umuntu avuze ati sinshaka kubana nawe wenda bitewe n'uko kutizerana n'ibyo ngibyo donge ntabwo ari elema gusa imwe ivuga ko kuba yaramucinduma normalement iyo ari yo yatuma babaho gatanya metre urakoze reka tunumve ugume ku murongo tunumve Scovia nawe icyavuga kuri aya makuru gusa ubunatekereza ku kijyanye n'impoza amarira niba naho ziza amahanga aha umugabo yashatse facture avuga ati wenda bigenda bitamategeko umwana baramujyanye noneho reka nshake facture mbandi hi ibintu byose byamugenze turaje wenda tubanze twumve Scovia Scovia waramutse waramutse neza yego turi kuri dossier ya Neme Platine niyo twateruriyeho metre wumvise ibyo yatubwiye bijyanye na ADN kugira ngo zibe zemewe amategeko avuga iki kugeza ubu ngubu dossier ya Platini urimo urumva irimo igenda isobanuka noneho ikintu cya mbere ari cyo metre yavuze avuga ngo iki kigo gipima ibimenyetso bya gihanga habwo bapima abantu badahari yego niko amategeko avuga ariko bashobora kupima nanone hatitawe ku mategeko ariko ngo nta gaciro biba bifite nyine utagira gaciro ntibikuraho ko washidikanyaga yabonye ukuri ari nako gushingiyeho mu gutandukana kuko ubu amakuru ahari nuko abanyamakuru n'abandi dutangiye kuvuga iyi nkuru uyu munsi ariko hashize amezi ane uyu muryango baratandukanye mu buryo butaremerwa n'amategeko ariko ari umwe bukwe umugore we yarahukanye nk'uko babyita mu Kinyarwanda bivuga rero ko nubwo ibyo bimenyetso byaba bitemewe imbere y'amategeko ariko icyo byari bigamije byari ugutanga ukuri kandi ukuri kwaratanzwe kuko ba nyiri ikibazo baracyumvise cyangwa barakimenye Scovia ntabwo njye ndi kumva Scovia ari kuvuga normal ntabwo ndi kumva amajwi sinzi amajwi mba ikibazo metre ntabwo ari kumva intervention zawe reka tube tumukuye ku murongo wa telefone agukurikire ku kiganiro turaza kongera tumuhamagare ntabwo ari no kunyumva ntabwo ari kukumva okay ariko wakomeza Neto ntacyo reka tuze kugaruka udusobanura noneho kuri iyo ngingo y'uburyo bashaka facture cyangwa se yashaka impozamarira yego Scovia wari ukivuga uti n'ubundi icyari kigamijwe cyaramenyekanye ababyeyi bapimishije umwana ayo makuru amenyekanye ba n'intandaro y'uko umugore yahukanye ukomereza hari icyo metre mwamubazaga ngo kubijyanye no kuba yarasambanye kaba ariko tubyita mbere yuko abana babana icyo gihe rero ntibyitwe gusambana kuko nta mugabo yari afite yego yakoze urukundo ariko icyo kijambo ubundi cyavuye mba numva kinasa nabi urumva gusambana ahantu icyo gituruka wagira ngo abantu baba bari gusamba urumva haba harimo gusamba iyo mubaye babiri bibana gusamba mbese hazamo kunga tuyareka turi hinduje twese urugwiro waturutse oya nta rugwiro mbonye harimo gusenya imwe yego icyo navugaga kuri icyo rero ni ukuvuga ngo amategeko ni ukureba hari iki yavugaga cyo gusesa gushyingirwa bititwa divorce cyangwa bititwa gutandukana ku bwa za mpamvu nyinshi yavuze ndagira ngo nagaruka aze kuza dufasha kumenya iyo basheshe ayo masezerano y'ubushyingirwe mu buryo
yabivuzemo butari ubwo tumenyereye bwitwa divorce bitari ugutandukana ari ugusesa kubera impamvu ese bigenda bite nuza kureba mu binyamakuru byinshi barimo baravuga ngo yanzu y'uwo muhanzi nziza umukobwa arayitwaye ibintu nk'ibyo bigenda bite kubijyanye n'imitungo bigenda bite kuri facture y'uwo mugabo wareze umwana utaruwe azikaruwe uko yabikoze azikaruwe ataruwe byo nta kiguzi kuko yaba yabihisemo ariko kubikora aziko ataruwe nako kubikora azi ngo nunga agasanga ataruwe bizagenda bite amategeko abiteganyaho iki yego ubwo igisigaye ni ukuza gushaka amakuru yo kumenya ninde wapimye muri iki kigo umugore atagiyeyo ayo turaje tuyashake nayo ku nzira ntabwo asaba ntabwo asaba ba metre bashyiremo imbaraga z'ubwenge ayo nayo ku nzira ngiye uparike hariya bidasaba ikindi yego urakoze Scovia wenda mbere yuko ngenda nagira ngo mvuge ku wenda metre araza kuza kivugaho araza asubira kuri ibyo ariko reka nse nkaho urashaka kuvuga ku cyabagabo bakubitwa se Uwe bari abagabo ahubwo numvisha bavuga ngo umugabo batakubise ngo niwe wagize ikibazo kuko muri iyi minsi ngo gukubitwa byanoze yoo ariko nabyo tuza kubyitaho tukibaza ese inzego zisanzwe za leta zahagurutse zirahangayika zikoresha imbaraga zingana n'izikoreshwa iyo hakubiswe umugore nicyo nahoze nibaza nicyo turi busigare twibaza ese mwe murimo murabona amakuru yabagitifu n'abandi bose bahagurutse bavuga bati ishyano ryaguye ese buriya iriya nkuru y'isohoka ivuga ko abagore bakubitwa iruringa none aha meya bataravuga cyangwa undi muntu abarimo guhatwa ibibazo bindi ntekereza ko baba imiryango irengera uburenganzira bwa muntu yaba leta yaba abandi bantu bose bakwiye kumenya ko ihohoterwa ni igikorwa gikorerwa umuntu ntabwo ari igikorwa gikorerwa ku gitsina hatitawe ku gitsina cy'umuntu ke urumva niba baza kurwanya gukubitwa bakabanza kureba icyo nambariyeho ni ikibazo bakwiye kuba barwanya gukubitwa none wenda bakaza kuza hakaza mere mazerekana impamvu nkubitwa bishingiye ku gitsina cyanjye ariko gukubitwa nicyo cyita rusange kandi byabaye yego niri ya couvre-feu ya saa mbiri yashyizweho na bamwe mu bagore ikurikije amategeko ubundi kumvikana uko muzataha n'uko muryama n'uko mugenda n'ubwumvikane bw'umuryango ariko bibaye nabyo ari nk'igihano byaba binyuranyije n'amategeko y'uburenganzira bwa muntu cyangwa bw'ababana no kwishyira umuntu akiza umurongo wa telefone aho kwitaba bitadukundiye kubera network yego wiringo mama joro tuvuganye ku murongo wa telefone n'umuvugizi w'inyeshyamba M23 wa mu bya gisirikare ambwira ko mu by'ukuri kugeza ubu bamaze kubona ko leta ya Congo yanze ibiganiro mu buryo bweruye ahubwo isaba ingabo yiteguye kurwana ikaba inasaba ingabo za East Africa ko ziyirwanira cyangwa babafashe urwo rugamba ari nacyo bapfuye na generali uyu wari uyoboye izi ngabo w'umunyakenya yitwaga nde niba ari Jeff niba ari nde ngai uyu bacyuye yego nabyo ubona umuhuza n'ibiro bya East Africa nabyo bisa nkaho kuri iki cyemezo byananiwe kwemera ko yeguye ukagira ngo bamwirukanye kubera ko badashaka kugirana ibibazo na leta ya Congo ariko mu by'ukuri we mu ibaruwa yanditse yareguye kandi avuga ko abitewe n'impungenge z'umutekano we ndetse n'umutekano w'ingabo ayoboye M23 yo iravuga buri ngoma aravuga ko biteguye kurwana nihagira igitero bagabwaho bo baravuga ko bakemera kubahiriza amasezerano ariko leta ya Congo isa nkaho yeruye rwose itagishaka kubahiriza amasezerano gusa bavuga ko batazamera gusiga abaturage mu kangaretete mu gihe ingabo za East Africa zitabarinze bazakomeza kurinda bene wabo ego wenda turaza kubisubiramo mu buryo burambuye ku mugoroba mbashije ansezeranyije kaza kuboneka ku murongo namara kubona hari network yego urakoze cyane arakoze Scovia Scovia aragira ati biramutse bigaragaye ko n'impamvu yabyo ari ukushaka imitungo bigenda bite ariko na cya kibazo cyo kwibaza ngo hari impozamarira zishobora guhabwa uwo mugabo mu gihe yazisabye ariko igihe yazisabye nabwo se byagenda bite anagaruke nanone cyane kuri kiriya kintu nabonye abantu bakomeje kukibazaho kiriya wari umubajije
cyuko umugore mbere yuko mubana nta burenganzira umufiteho nzo gukora ibyo ashaka mugiraho burenganzira umunsi mwashyize mu mategeko igikumwe cyangwa se umukono ku masezerano aba abemerera kubana mu buryo bwemewe na mategeko bityo mwemeye ni ingaruka z'ibyo yakoze byose ibinyo ashaka kuba afite amadeni ubwo nayo urayemeye ni nkuko igihugu nyine kisharije amadeni guverinoma ikisharije amadeni ya guverinoma yaciye cyane gusa byose arabisobanura kuko nko bijyanye n'umutungo buriya umutungo wose ufite iyo mwasezeranye amasezerano n'ivanga mutungo rusange ubwo reka dukomeze rero hari ibazo byinshi turimo twibaza garura ku murongo metre ntaganda juste atubwire ku ngingo zimwe na zimwe abantu bari kubaza cyane cyane yongera asobanure bamwe mu badukwikire baratubwiye bati umugore mutarabana ubu mufiteho uburenganzira cyangwa utangira kumugeraho uburenganzira telefone yagarutse mwamaze kuba wagarutse metre yego ngira ngo ikibazo twari twaguhaye kugira ngo turebereho uko gihagaze ese uno mugabo ashatse kuvuga ngo niba se w'umwana ndembeje akavuga ngo namujyane hanyuma nange nkaba nkeneye ibyamutakayeho uyu mwana amategeko yabimuha byagenda bite uko icyo kintu cyo kugusaba indishyi no kuba yarahemukiwe ndetse n'umwana akomoka akaba amukeneye yego njyewe numva rwose bifite logique yuko normalement ashobora kubigaragaza akavuga ati ibyo natakaje ni ibi ndetse namutanze ibi n'ibi ubwo bizaba ari ubushishozi bw'urukiko ariko normalement ndumva bifite ishingiro yuko yakwaka indishyi zishingiye ku byo yatakaje ku mwana mu gihe cyose yabonye yuko umwana atari uwe ndetse n'abakomokaho bamukeneye itegeko numva ritamubuza guhabwa ibyo yatakaje ese uyu mugore ntashobora we kuzabwira cyangwa se kuba yajyana mu mategeko uriya mugabo azi neza ko ari we babyaranye wenda nubwo yari yarabihishe akavuga ati uransenyeye ntacyo amategeko yabivugaho ibyo ku bijyanye rero n'ibyo ngibyo byo kuvuga ngo avuge ngo aramusenyeye ntabwo hatarabayeho kuba yaramufashe ku ngufu cyangwa n'ibindi bakaba barahuye mu buryo mu buryo nyabwo uburyo bw'urugwiro niko twabivuze yaryamanye ari umwana bakabikora ku bushake ntabwo numva atavuga ngo aramusenye kuko nimba nta force yigeze ibamo harabayeho bwumvikane mbere yuko ibyo bintu biba numva naho yashingira ahubwo icyo yasaba ni ashobora kumusaba indezo cyangwa n'ibindi numva nta shingiro byahabwa byo kuvuga yuko amusenye kuko aba yabikoze nk'umuntu mukuru kandi uzi ibyo akora hanyuma metre itegeko riteganya iki ku bijyanye na consommation de mariage kuko bamwe mu badukurikiye hano baragaruka ku kintu bashaka ko ubumvisha neza baravuga bati ese ibyo yakoze batarabana hari agaciro bihabwa mu bijyanye n'amategeko cyane cyane nk'uyu mwana wavutse yewe akanavuka muri ya mezi navuga atangana n'asanzwe ko uyu mwana bivugwa ko yavutse nyuma y'amezi nk'atatu niba atari atanu yego ibyabaye mbere mutarabana hari agaciro we bifite logiquement igihe cyo navugaga normalement urabona nk'iyo umuntu tuvuge twese ku bantu bashatse ntabwo tuba tuzi normalement icyo mugenzi we yanyuzemo mbere yuko mubana kandi nkeka yuko n'itegeko kigaragaza yuko koko umuntu yaguciye inyuma tuvuge nimba ubanye n'umuntu yarafite undi muntu wenda bakundanaga mbere yawe wowe mugafata umwanzuro wo kubana nyuma yaho akaza kubaho ikigaragaza yuko koko yagucaga inyuma ibyabaye mbere nkeka yuko bidashobora kuba konte kuko ntabwo tuba tuzi ntabwo bibarwa cyane yuko twese tuba mu buzima busanzwe mbere yuko abantu babana umuntu aba yaranyuze muri byinshi nkeka yuko ntabwo logique irimo nuko ibyabaye mbere bidashobora guhabwa agaciro bivuze ko urukiko mu bushishozi bwarwo umugore ashobora kurwereka ko ibyabaye mbere akanatesha wenda agaciro
icyifuzo cy'umugabo cyuko yahabwa gatanya. Yego nicyo navugaga, ariko ntabwo gatanya no kuvuga ngo wowe wowe ubwawe uramutse uvuze ati ntabwo ku mutima wawe kuko ntabwo mariage mariage ari force na mbere nabivugaga mariage nago nago ntabwo umunashaka guhatira undi kubana nawe. Icyo navugaga kuba ubwabyo mu mutima wawe uvuze ati uyu muntu sinkeneye kubana nawe bitewe n'uko bitewe n'ibi n'ibi nimba byaranabaye mbere koko yaranciye n'inyuma mbere wenda bitewe nawe ni na personality akumva ati umuntu nk'uyu sinabana nawe mu deja byayo umwana tuta niyo mbimenya mbere sinari kubana nawe n'ibindi. Rero ntabwo numva yuko bihagije gusa kuvuga ngo nimba byarabaye mbere koko nta gatanya yashingirwaho ntabwo byashingirwaho ngo hatangwe gatanya bitewe n'uko ubuzima wabayemo mbere mbere ntabwo bushobora kuba considere nk'ibyo navuga ko tunyura muri byinshi ariko ikijyanye no kuvuga ko umuntu deja mu mutima wawe wahisemo ko utabana nawe hari impamvu nyinshi no kuvuga ngo itegeko riteganya yuko mubaye wenda nk'igihe cy'amezi arenga 12 mutabana nabyo ushobora kubishingiraho ukavuga uti savye divorce elemani nyinshi cyangwa akagera mu rugo wenda natangire gukora nk'ibyo ategetswe gutanga n'ibindi. So rero ntabwo icya mbere ntabwo ari ukuvuga ko abantu bazashingira kuri icyo gusa ariko ubwabyo kuba yifuza kuba atabana nawe ntiyabura impamvu ashingira basaba gatanya. Hanyuma dusoza umugabo niryo Scovia yagarukagaho mu kanya ubu nabwo bubaye uburyo bwo kugira ngo abantu bamareho imitungo umugabo muri bwa buryo bwo kugabana. Ese iyo habaye kankingi navuga itaraturutse ku mugabo mu bijyanye no kugabanya imitungo urukiko ruha faveri nyinshi urengana bigenda bite muri ika wenda abare ufatisha bo ni ukuvuga ngo nibo ubwabwo nibwo bafite wenda kuko mu rukiko ntabwo urukiko ntabwo rugendera ku mvugo gusa ubwo nibo bafite ibimenyetso bashingiraho bagaragaza bati koko bashakaga kumumaraho imitungo bari babiziranyeho n'uwo ngo wamuteye inda n'ibindi nibo bazabigaragaza ariko normalement numva yuko biragoye cyane gupruva yuko umuntu koko mwabanye ikigambiriwe ari uku kumaraho imitungo ubwo ubushishozi bw'urukiko nabo n'ibimenyetso wenda bafite bashingiraho bagaragaza bizaba donc ishobora kuba uyu mama basezeranye mu buryo bw'ivangamutungo bagabana mu buryo bungana. Hanyuma hari ikindi bita anirema cyangwa nullity of marriage. Nibyo natangiriye. Biriya bintu nabyo bishobora kuzakoreshwa isezerano Platini yagiranye n'umugore we rigateshwa agaciro. Yego nibyo navugaga na mbere ubwo bizaterwa n'ibimenyetso bye agaragaza nabivuze ko ingingo ya 192 ijyanye na n'ibyo bita itegeko ri donc iri mu itegeko rigenga abantu n'umuryango ivuga ku bijyanye no gutesha agaciro ishyingirwa ryabaye ubwo afite ama element azagaragaza ati normalement habayeho kwibeshya donc nibeshye ku muntu twabanye ya donc yanshaga inyuma ntabizi cyangwa bizaterwa normalement na nibyo azapruva ariko amategeko ari donc amategeko arahari ateganya uburyo bwo gutesha agaciro ishyingirwa ubwo nibo bazabigaragaza bafite uburyo bazapruva bagaragaza impamvu bakeneye gutesha agaciro iryo shingirwa. Ni ukuvuga ngo iyo agaciro gatakaye ubwo naryagabana ntiyo bari kibaye ibintu bisubira A0 ni ingingo nanone ivuga inkurikizi zo gutesha agaciro ishyingirwa ni ingingo y'iryo tegeko nari mvuze ingingo y'195 irabiteganya inkurikizi ni ukuvuga ngo ibintu bisubira A0 nk'aho ishyingirwa ritigeze riba. Yego reka tugushimire metero. Yego murakoze na metero Justin Ntaganda ku murongo wa telefone. Arakoze cyane metero Ntaganda Justin ngirango ibintu birasobanutse twateruye inkuru umugabo nashaka imari niba twari umwana akaba ashaka ku ifaranga hari uburyo azabisaba nashaka kwisezerana n'umuteshwa agaciro hari uburyo azabigenza nashaka ariko none haraza kwibazwa ngo kugumana n'umugore we agakora iby'umuco dutegeka yuko umwana wavukiye mu rugo
abaruhugo rugo agategereza ya myaka y'ubukure wose umukreyiminga cyangwa se umushaka akazajya kubisaba urukiko. Ibyo byose hari inzira nyinshi zo gusohoka muri iki kibazo. Metre Ntaganda Juste atweretse kandi arakoze cyane pe. Eriye ndimo ndibaza ngo iki cyangombwa kiramutse cyarabayeho niba atari gushyushya imitwe kw'abanyamakuru niba atari ugutwika niba atari kwa gutwika wenda ibintu byose birashoboka. Iki cyangombwa kibaye cyarakozwe cyangwa si service akaba yarayihaye yo gupimisha umwana abo bagabo babiri bakayihabwa rwishishwa genda byitabwishwa kuko wumva ko bitemewe mu mategeko. Ahangaha abantu bazizera bate uru rwego rutanga ibi byangombwa? Cyaba ari ikindi cyasha kuri bo, ryaba ari nikosa mu kazi kuko ubwo numva ni amakosa mu kazi niba kandi koko urumva laboratwari ipima ibimenyetso ikoresha ibimenyetso baramutse bagiye mu rukiko bagakoresha icyo cyangombwa birumvikana ko cyaba cyaratanzwe nta gaciro cyaba gifite yamaze kutwereka ko mu gihe impande zombi kuko ibivugwa mu itangazamakuru ruzabaho niba iki cyangombwa nta gaciro gifite ibivugwa mu itangazamakuru. Ikindi cya kabiri kandi kiriya kimenyetso kinahari ntabwo urukiko aricyo rwahita rufata kuko ntirwigeze rugisaba kuko mu bimenyetso urukiko ruzifuza biramukana bwo biregiye biregewe ni rwo ruzasaba ko icyo iryo suzuma ribaho umwe muri bashaka kubisaba n'urukiko bivuga ko kiriya rero bagipresence urukiko rutarigeze rugitegeka gishobora kudahabwa agaciro nabyo birashoboka. Ariko icyo wavugaga cyuko bagenda bagapimwa ibyo byo rwose nta gitangaza kirimo sinza abantu babikora se nibaze naje kukureba mushuti wanjye Samu ngo mpimire ukanga kumpimira ariko nyine ubwo bayahuje bakanze ngo bati muvanimwe n'izo mari practices zirahari mu bantu gusa ikiriho ntawazishima ariko n'ikiriho nuko nabira byabaye kugeza ubu ngubu atweretse ko nta gaciro bifite yego kuko bitakurikije amategeko hapimwa abagabo babiri hagombaga no gupimwa umugore niba koko byarabaye harabaye iryo pimwa ni nawe wari kuba ishingiro ryo kubanza gupima. Yumvise ko n'amategeko amuha n'izindi privilege naho bavuga bati hari naho nawe ubwe yafata icyemezo cyo guha umwana uwo ashaka. Akavuga ati giye kuko umwana kindiho abigenza gutyo. Nsabye ko aguma aha. Yahitamo urukiko rukumva niba ubwo kuguhitamo ko gufite ishingiro. Nuko rero ibibazo n'abantu nuko bemeze muri societe. Yego. Duka tugane ku musozo. Yego. Ushimira mwebwe mwese twaramukanye mu kiganiro twibature. Tunashimira abafatanyabikorwa bacu Sama. Batandukanye. Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai. Kuri ubu biroroshye cyane, gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu nuko wishyura 50% nka avance, andi 50% sigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone